Umburi wanjye, uri kumva? Umburi wanjye? Eh. Umburi wawe? Genda. Ntabwo. Singushaka. Njye ntabwo Mu nagenda. gitabo cy'irangamimerere ntabwo urimo, mwana we, genda. Ngende njyehe? Genda ujye kwangara. Ehe, nangarire ntandangire, ngende afite komande. N'ubundi nyoko naramwirukanye, ndagusigana wenda kugira ngo wenda ujye unyubaha, ariko imirimo ngusigiye, niba ngusigiye ati teka ibishyimbo tubirarire, kuki utise nasanga wabitetse? Njyewe kamubwira, ukumva? Iwanjye ugende. Nimva iwawe nawe urahava, twese tugende icyarimwe. Kubera iki? Kubera iki? Nanjye urankuye hano kubera iki? Iyi nzu ntiwankuramo, ninjye wagukuramo. Nanjye ntabwo twese twavana. None nerinda akanyoka akabariro, ntabwo wari uri kubyumva? Iki? Nerinda nyoka akabariro, wari uri kubyumva? Wakamuteye wishimye. Cyo ngaho rero ihanganire n'ububabare ugiye guhura nabyo nyuma y'ingaruka za wakoze. Ihangane n'ubu. Ngaho mva imbere, kino gishyimbo ntabwo kijyaho. Ndakijyaho. Kajya umuriro. Iki ni iki? Bivuze ngo inusu yanjye n'ikiro cyawe. Vana izo njaba mu Kuko isahani. Turabigabana, njye turabigabana, inusu yawe n'inusu yanjye. Ibi turabigabana. Kuva ryari uhahira urugo rwanjye? Iki? Kuva ryari uhahira urugo rwanjye? Kuva aka kanya ubwo. Nta busaba ngufasha, musaba ni amavuta, nta kiro cy'umunyu ntinda. Cyangwa se ibintu ni bibiri: unyuma ibyo bishyimbo byawe ugaburire mama, nanjye nzana n'umugore tubashyire muri ibi. Niba ntaha mu mazuru yawe umukino. Njye ntabwo utaha mu mazuru yawe, utaha mu nzu yacu. Ngaho ugenda. Ngende njyehe? Ngende njyehe? Igishyimbo kiri kujya umugabo kigasiba undi ngo ntawe uri kuninagira. Ahubwo wari ubizi ndo wahashye ibishyimbo, urabizi ko nta munyu dufite. Njye kugenda ngura umunyu, bivuze ngo turaturinganya. Reka nkubwire, ndarya ibishyimbo, wowe urya amafu. Aho ujya gutega amafu ujya kuyarya. Njyewe ifuku nayiteze ejo bundi. Gafuka. Itako ry'inyuma ryaribyibushye, so waryumvaga. Njyewe ndisize ku murenge kwenda umunyu, usanga waririye, so waririye sinariye umutwe, so wari wuzuyemo amagufwa, so ibindi byose biri by'ibyo byose. Kuva ryari igifuku? Iki? Kuva ryari igifuku? Kuva ejo ku mugoroba. Sinongeye, sinari ku nayisize hejuru ku muriro, amata sinari nayikebye neza, si wayiriye. Ariko uzagenda kugeza igihe naga amafuku yanjye, nugura ibishyimbo ushaka kunywa, njyewe akamubwira. Kuva ryari igifuku sha? Nawe agasanga. Umuntu wihaye Noneho nkanjye. Nawe agasanga. Utangiye kuza nkinkinkinki. Njyewe noneho nkubwira, ngiye kuzana umuntu turushe ibishyimbo. Nakubwira ati vira mu bishyimbo, jya kurya izo fuku, n'ubundi wiguze itegera rubanda ko baguha 500, hari umunyu w'100 uzana hano bandi. Ariko pa. Imirimo yose si Ariko ukwirwa. Reka nkubwire, kumva, ejo naguze igisheke hariya ku muhanda, ukumva sinakizana, sizangingo eshatu. Wagisangiye na nyoko na babyara bawe. Ntabwo wahise ufata ingingo ebyiri ukazigira ukazigira akagingo nako nubwo kaduhagije. Vuga make, ibishyimbo bitameneka. Ntabwo byenda kumeneka, ibishyimbo ni inusu, nureba ntabwo uratwara wowe. Yawe mbigaruje ku isoko, karabaye. Rahira, pangwa nguki, turayagabana. Ubu urananiye ariko. Ibintu ni bibiri, turayagabana. Pa, reka njye guteguza, ndabibwira n'abayobozi, ndabivuga, ndabibwira abayobozi wara. Ntabwo nabyihangana, ndabibwira abayobozi njyewe. Ndakugarika. Umugabo w'imbwa nkawe, ndabibwira abayobozi kagenda. Genda, genda wasihawe ibishyimbo, kagende shake mu make ngo nanjye narabwaga.